ze kwaka saa 9:42 izime saa 9:43 rimwe off ho saa 9:43 ubundi tugerekere kuri croque tuze kureba uburyo biri bugende tegereze murebe 9:42 nizigera zirabura amasegonda 5 4 3 2 1 0 nayibonye ku itara ryacu ryiyakije rero tugiye kubara 9:43 irahita ryizima urebye neza rya tara ryacu hari inyuma hari riri kwaka uri kureba 9:43 nibigera isaha yacu irahita izimya rya tara nabibonye ko rya tara ryazimye nibi nababwiraga ngiye kubashimira ko mukomeje kudukurikira kuri na Bob TV. Iyi ni gahunda ya technology tukaba tuzanye uwo bita engineer Kagina. Uyu munsi rero tugiye kubasobanurira imikorere y'icyo bita microcomputer timer switch. Izi timer switch zikunze gukoresha ahantu bifuze ko hari ibintu bishakwa gukorwa mu gihe runaka, cyane cyane nk'imikorere y'amatara yo ku muhanda. Rimwe na rimwe mujya muyabona yaka mu gitondo akazima nimugoroba, wenda hagati ya saa 10:15 na saa 12 mukabona aratse, mukibazwa ngo se biterwa n'iki. Ahanini biterwa n'izi timer switch cyangwa se zino interrupteri mu rurimi rw'Igifaransa. Ntabwo habaho umutekinisiye ujya gucana amatara buri munsi, buri gitondo, buri nijoro ngo agiye gucana agiye kuzimya. Rero zino appareil cyangwa se zino interrupteur nizo zigira uruhare mu mikorere y'ayo matara mu kwaka ku gihe runaka. Rero uyu munsi ntugiye kure, ngiye kubasobanura imikorere y'ino timer switch. Dufite ino timer, tukagira zino attach, tukagira ino cutter cyangwa se pence punt, mu cyongereza bayita cutting pliers, tukagira nino tournevis, tukagira nino akable. Hano rero dufite n'indi nakwita, dufite na bodi yacu ariyo iyi ngiyi. Tukaba tugiye guteranyirizaho ino timer yacu, dufite n'itara naza kuribona nitujya kurangiza ino proje yacu. Ibintu byacu rero ni uko ari bitatu na cable nibyo tugiye kwifashisha kugira ngo tumenye imikorere y'ino timer switch. Nimujye kure mukurikire. Yes, mbere yuko dutangira twabanje kuvuga ko turi bwifashishe zino ino micro computer timer switch ariyo yiyi, turi bwifashishe ino cutting plier, tukagira iyo bita pince universelle, tukagira irino tara, tukagira ino soke, ino tournevis ndetse n'ino cable. Ino microcomputer timer switch rero igira pini enye cyangwa se aho dushyira insinga hane. Hari aho twinjirizamo insinga ebyiri ziza gusupplyinga relay yacu y'ino timer switch yacu, tukagira n'insinga ebyiri zisohoka zijya kuri road cyangwa se kuri rya tara ryacu. Ibyo rero bikaba ari byo buryo bugiye bune, ariho tugiye gushyira insinga hane kuri no timer yacu kugira ngo tuyikoreshe. Ikindi cya mbere tugomba kwitaho kumenya, tubanza kumenya nimba ino timer yacu ari nzima. Murareba ino timer yacu nta buye ririmo hano, nta kintu kibereyemo. Nk'uko mubibona ino timer yacu nta buye ririmo, tugiye kubanza kurishyiramo turebe nimba yaka. Ryacu rero twarizanye hajyamo tuno tubuye dutoya tujya muri telecommande. Ibuye ryacu ni iringiri, tugiye kubanza turishyiremo. Ibuye ryacu twamaze kurishyiramo
time yacu murabona kwikubara sasta zuzuye zijoro ariko kuko nama 00 arimo murabona ko time yacu iri kubara neza. Ibindi bijyanye no kwishyira ku gihe turaza kureba dutangiye kuyikoresha tumaze kuyinstala. Ubure turabizi neza ko time yacu iri kubara nk'uko tubyifuza. Igisigaye tugiye kuyinstala ya time yacu. Mukurikire uburyo ndi bw'instale. Hari shema ndi buze kubereka igenderwaho umuntu yinstala. Niyo shema utawifite ariko hari ibintu bibiri by'ingenzi twabonye. Insinga ziza gusupplyinga ino time yacu zinjizwa muri tuno dupini tubiri tubanza. Naho tuno dupini tubiri turi iburyo, utungutu tubiri ni udusohoka tujya ku itara cyangwa se kuri ya rod yacu dushaka gukontrola. Mukurikire twagiye muri installation. Dufite iya nsinga yacu tugiye kubanza gushyiraho insinga izanamo umuriro muri no time yacu. Niba dufite ibibazo tugiye kubanza gukata. Dukureho iki gice tubona ko gisa nabi. Nabibonye twamaze gutegura kabure iri buzanye umuriro muri time yacu. Tugiye gutegura rero kabure nanone iri bukure umuriro hano muri no time yacu tuyijyana ku itara. Yacu turayigeza nk'aha ngaha. Rero twamaze gutegura kabure zacu, insinga ziri buzane umuriro ari zizi ngizi iri buzane umuriro n'iri bukuru umuriro ngino time yacu iwujyana ku itara. Zose rero twamaze kuzitegura, igisigaye ni ukuzuza nino time nino body yacu kugira ngo bize kuba bisa neza. Nabibutsaga yuko ibi ngibi babyiga mu ishuri ry'amashanyarazi ndetse no mu ishuri ryigisha elegitoroniki. Nawe rero aho waba uri mu rugo biroroshye ko wakwiga kangaka ukamenya kuyikoresha mu buryo bworoshye. Rero nk'uko nibabwiye tugiye guhuza ino time yacu na zino singa. Igikurikiyeho ni ugufata ino singa yacu izanye umuriro tukayishyira kuri za pini naberetse zizana umuriro muri ino time yacu. Niho hano twahashyize, ni uburyo bworoshye cyane. Tuhita tuzishyiramo tuzifungemo. Turakoresha ka gaturunevisi kacu. Murayibona insinga yacu twamaze kuyigeza muri tayima. Nabibonye ko yagezemo. Igisigaye ni ukugira ngo wumve yo niba ikomeye. Insinga yacu rero irakomeye. Igisigaye tugiye gushyiraho ino nsinga yacu ivanwa muri tayima iwujyana ku itara. Nabyo ni ibintu byoroshye cyane. Naho turashyira kuri za nsinga zacu zisohora umuriro muri tayima ziwujyana kuri rodi cyangwa se ku itara. Aha murabibona ko rero insinga zacu twazigejeje ruguru n'urujya ku itara. Urunguru ni uburyo buzane umuriro muri ino interiuteri orere yacu cyangwa se time switch. Nabibutsa yuko ino time iba iri porogaramu. Ndaza kubereka uburyo tuyiporogaramu. Nabibabwiye icyo turi bukoreshe zino tashe. Zino tashe nazizanye. Njye rero nakaye mfite akanyuma k'abatekinisi ariko ndakoresha ipensi yanjye. Itekinisi yenyine ari iranje. Maze murebe ko bya bindi bajya babeshya ngo bari gukora ko atari ibintu byoroshye namwe mwakwikorera. Nk'uko nabibabwiye njyewe ndakoresha ipensi yanjye. Murabona insinga tumaze kuyigezaho igomba kujya. Igisigaye ni ukuyifunga muri ya soke yacu. Iyi tugiye gufunga muri soke rero ni ya nsinga izanye umuriro.
bakanga. Nkuko mubibona rero twamaze guteraho yasike yacu, tugiye gushyiramo itara, itara ryacu ibiri. Itara ryacu rero twamaze kurishyiramo. Nkuko mubibona rero twamaze guteraho yasike yacu, tugiye gushyiramo itara, itara ryacu ibiri. Itara ryacu rero twamaze kurishyiramo. Acyereka mbe narekeye kuri ariko murabibona. Twamaze kwinstala ya tayima yacu, twamaze gushyiraho soke, twamaze gushyiraho itara. Nkuko nababwiye insinga izana umuriro ni iyingiyi, iwusohora ni iyingiyi, ikawujyana ku itara. Noneho kugira ngo umuriro usohokemo hano ujye ku itara, byose bikorwa n'ino interrupteri orere cyangwa se ino microcomputer timer switch. Ino timer switch yacu iba programme kugira ngo umuriro uze kuyisohokamo ujye ku cyo twifuza ko yatse, nimba ari itara cyangwa se ari contacteur. Timer yacu ngiye. Icyo dusigaje rero ni ukugeza umuriro muri ino timer yacu. Mbere rero yuko dushyiramo umuriro, ikintu cya mbere tugomba gukora ni ukumenya nimba timer yacu iri ku gihe. Rero mukurikire murebe neza uburyo tugiye kuyishyira ku gihe. Rero nkurikije ndebye neza, kubera ko kano gashashi katari gutuma tureba neza, ngiye kugakuraho kugira ngo nidusetinga muze kuyibona neza. Ya nkuko mubibona rero, isaha yacu iri kubara saa sita na 12 z'ijoro, kandi twebwe isaha yacu dufite iri kubara saa 9:27. Tugiye gushyira ku gihe rero iriya tema yacu. Ntimuze kurangara, murebe uburyo ngiye kwishyira ku gihe, namwe niko muzajya mubigenza, ni uburyo bworoshye. Rero mbere yo kwishyira ku gihe, murabona harimo akantu kameze nka gatandatu icuramye cyangwa se kabiri icuramye, ariko kaka ngaka. Ikintu rero turi bukore, tugiye kubanza kugakuramo cyangwa se ni nko gukuramo kode. Rero hari akantu kanditseho reset cyangwa recall, ariko kari hano. Tugiye gukandaho inshuro enye kari akantu ko hejuru kavemo. Rimwe, kabiri, gatatu, kane. Murabona kavuyemo. Ikintu rero tugiye gukora ni ukubanza gushyira ino saha yacu ku gihe. Twabonye ko turi saa 9:27. Ndaza gukanda ku kantu handitseho awa, isaha. Ndahakanda kugira saa 9 zacu zigeze. 15 kajemo. Murabona 15 kagezemo, tugiye kugera ku minota 27:27. Murabona amasegonda yacu agezemo buriya ni saa 9:28. Ndahita nshyira kuri saa 9:28. Murabona rero ubu turi kuri saa 9:28. Ikindi tugiye gukora, murabona hano hejuru hari ahantu handitse wiki hariya. Rero murabona yo iri kuvuga ko ari ku wa mbere, rero kandi uyu munsi turi ku wa gatatu. Murabona hano hari akabuto kanditseho wiki, tugiye kukandaho tugere ku wa gatatu. Turagakandaho ku wa kabiri, ku wa gatatu. Murabona isaha yacu igeze ku wa gatatu. Aha, ikindi gisigaye tugomba gukora ni iki? Tugiye gufata ino saha yacu turebe ngo izajya yaka ryari, izime ryari. Isaha yacu rero iri kubara saa 9:28, kandi turashaka yuko ibuze kwaka wenda saa 10. Turakanda hano. Hano murabona hariho utudomo tune n'utundi tubiri duhagaze. Hano rero handitseho rimwe on. Rimwe on ni ukuvuga ngo ni igihe ino saha yacu izakira, kandi turashaka ko yaka saa 10. Turaza gukanda ku masaha tugere saa 10. Tugere saa 10. Ku minota ho nta kintu turi bukore, kuko ari saa 10 minota zuzuye. Ikindi turi bukore ni iki se? Turavuga ngo iri buzime saa 10:05. Turaza dukande hano
urabona haraza utundi n'umutubiri tuvuge ko ari osiyo ya mbere kuri off. Tuze dukande timer yacu tugeze kuri saa kumi n'iminota itanu. Kande ku minota tugere saa kumi n'iminota itanu. Aha, ikindi gisigaye rero kumenya iminsi. Iminsi yacu n'ubundi urabona iminsi y'icyumweru iruzi. Iyo ukanze urabona iminsi hejuru igenda ihinduka. Nimba ushaka ko yaka kwa mbere gusa ujye no kwa mbere, kwa kabiri gusa ni kwa gatatu ni ibyo. Ushobora kwaka iminsi itatu mu cyumweru bitewe n'iminsi wagiye uhitamo, kandi twe dushaka icyumweru cyose. Urabona iminsi y'icyumweru hano iruzuye. Rero mwabonye tugira rimwe on. Iyi saha yacu igira uburyo burindwi ishobora kwakamo. Twabanje guhera kuri rimwe tugiye kuri kabiri on, gatatu on, kane on, gatanu on, gatandatu on, karindwi on, umunani on, icyenda on, cumi on, cumi na rimwe on, cumi na gatatu on, cumi na kane, cumi na gatanu. Urabona yuko igira ibihe cumi na bitanu, ushobora gushyiraho ibihe cumi na bitanu ikaka mu buryo butandukanye. Rero isaha yacu twamaze kuyishyira ku gihe, icyo dusigaje ni ukuyishyira ku muriro kugira ngo dusetinge igihe cyacu, turebe nimba isaha yacu ikora nk'uko bikwiriye. Kugira ngo rero tuve hariya ku minota, ushobora gutegereza bikikuramo cyangwa se ugakanda hano handitse clock kugira ngo dusubire ku isaha bisanzwe. Murabona tugeze saa cyenda na mirongo itatu n'umwe. Isaha yacu twamaze kumenya kwishyira ku gihe, igisigaye tugiye aha ino tayima yacu. Hano dushyira tayima ni hahandi mwabonye hano ho hadufasha gushyira ku gihe ino saha yacu, gusetinga igihe runaka ino saha yacu izakiraho. Ibyo twabirangije, igisigaye tugiye gushyira ino sirikwi yacu ku muriro, turebe nimba iri bukore bya bindi twifuzaga yuko ikora. Inteributeri yacu tugiye kuyishyiramo umuriro. Rero ntimuzabikore gutya, ngende umutekinisiye mushobora gushya uzashaka akantu gakwiriye kujyaho neza. Mutise mubwirwe n'iki ko umuriro wagezemo? Iyo umuriro wageze muri ino saha yacu ihita yaka agatara gatukura. Aka gatara gatukura nakakubwira yuko hagezemo umuriro. Hano hari wake na ka green ikubwira yuko ino saha yacu iri gukora, cyangwa se itara riri kwaka, cyangwa se ya rod dushaka gushyiraho umuriro iri gukora. Rero murabona ko akantu kameze nk'agatandatu icuramye kagarutsemo. Tugiye gukanda hano kuri reset cyangwa recall twongere tugakuremo. Murabyibuka gukanda inshuro rimwe, kabiri, gatatu, kane kavuyemo. Rero ino tayima yacu ifite ibintu bitatu nk'uko mwabibonye inyuma. Igira on, ikagira auto, ikagira na off. Ikagira n'akantu kari hejuru kakwerekana nimba biri muri off, muri auto cyangwa on. Aka dufite kacu kari muri off cyangwa se ugashyira auto. Iyo biri muri auto bivuze yuko igihe twashyizeho izino saha yacu izajya yiyatsa ikanizimya, biri otomatike. Nano oni ni igihe dushaka gukoresha ya tayima yacu nka interrupteri isanzwe. Iyo twakanze hano kuri recall tugakanda kuri auto or manual, iyo dukanze hano kuri reset turabona kagarutsemo tugakuyemo. Iyo nkoze auto urabona ntabwo byaka kuko igihe twasetinze kitaragera. Iyo dukanze on rino tara ryacu rihita ryaka kuko harimo umuriro umaze gucunga neza. Nidukanda on urabona riratse, nsubire muri auto ntabwo byazima kuko birizimya mu gihe runaka, njye muri off nshaka kuri rizimya. Hano ni igihe dushaka kuyikoresha nka switch isanzwe, turaza tugashyira muri on ikaka, off ikazima. Nk'uko nakanda teributeri nkacana nkatsa nkongera nkanazima. Rero nimba dushaka yuko rino tara ryacu riza kwiyatsa, murabona dufitemo saa cyenda na mirongo itatu n'itandatu kandi nshaka ko yiyatsa. Ngiye gushyiraho saa cyenda na mirongo itatu n'umunani na mirongo itatu n'icyenda izi kwizimiraza. Nkande kuri tayima yacu murabona ko arimo saa kumi.
ndagenda ngire ku isaha 9 nshaka kuyatsaho saa 9:38 saa 9:38 ni brigade nshake kuyizimya saa 9:39 interibiriteri yacu igiye kwaka saa 9:38 izime saa 9:39 muze gukurikira ntuge kure nibigera saa 9:38 iri buze kwiyatsa 9:39 yizime inotema yacu rero twayigijijemo umuriro murebe ni iri kwaka gatara gatukura igisigaye no gufata inonoze yacu tukayishyira muri auto ubundi tukayisetinga umugiri buze kwakemura ubundi kano kantu ko hejuru kari kuri auto tugiye kujya kuri time turashaka ko ino saha yacu iri buze kwaka saa 9:42 niho tugiye gushyira murabona harimo saa 9:38 kugira ize kwaka saa 9:42 izime saa 9:43 rimwe off ho saa 9:43 ubundi tuyigarukire kuri koke tuze kureba uburyo tugireje murebe 42 nizigera ndabura amasegonda 5 4 3 2 1 0 nayibonye ku itara ryacu ryiyakije rero tugiye kubara 43 ndahita ryizima aha rero buno nibwo buryo amatara yo ku muhanda yakamo bigera nka saa 12 akaka byagera saa 12 za mu gitondo akongera akazima muze murebe nitugira saa 9:43 ari buzime murebye neza rya tara ryacu hari inyuma hari riri kwaka muze kureba 9:43 nibigera isaha yacu ireta izimya rya tara nabibonye ko rya tara ryazimye ibi nababwiraga ni uburyo ibyo nababwiraga rero ni ibi ngibi uburyo ino time yacu yatsamo itara ikanarizimya iyo ubwayo umuntu adakozeho ino saha yacu iri kubara saa 9:44 ngiye kuyishyira kuri saa 9:44 kugira ngo ize kwaka saa 9:44 nk'uko twabibonye murabona ka gatandatu gacuramye kajemo ngiye kugakura ndakanda reset na recall nkande hishurenye 1 2 3 4 noneho nze nkande kuri manual ni ugushyira on cyangwa off ni ugushyira on kakiyatsa cyangwa se nkashyira off nkayizi ngiye kugura muri auto kugira ngo bize kwiyatsa ngiye gusetinga ize kwaka saa 9:47 iraza kwaka saa 9:47 izimye saa 9:48 rimwe off saa 9:48 ngibi twabirangiye tuyigarukire kuri croque dutegereze cya gihe cyacu ako se buriya kiriya gihe dusetinze si cyinshi reka dushyirize kwaka 46 oya ariko dutegereze 48 bize kugera kugira ngo muze kureba ukuntu yiyatsa ikaza kongera ikaniyizimya ushobora kubikoresha mu rugo iwawe nimba ujya ugira ikibazo cyo gutinda kuzimya amatara akajya yiyatsa akanizimya wowe utagiye kuyatsa murabona saa 9:47 zigiye kugera murebe hasigura amasegonda atatu abiri rimwe yatse tugiye gutegereza rero turebe ngo iribuze kuzima ryari twayutse yuko zino inteributeri mu makenkeri agiye atandukanye mwazibona uyifuza wanyukiye kuri kenkeri muturanye ikayiguha ntago zihenze igiye kuzima
Nibi rero twifuzaga kubereka ku mikorere ya zino interrupteri orere uburyo zikoramo uburyo zikoreshwa mu matere ku mihanda ukabona ari yakije akongera akanizimya. Murakoze cyane gukurikirana Above TV nakagaruka. Tuzategereza ibyo injiniya Kagina azatuzanira ubutaha murabeho bye bye.